None se uwo Nsabi we? Irantumbi suze ngo wayibona yagiye kubera bwe. Nsabi sha. Ureka kuburanya ureka kuburansadukaho ntabwo ngana nawe. Wamenye ko ujya no kubyara. Wamye ko ari umuyobozi ariko kuvuganira watumutse aho ngaho. Ndatumutse. Nereka kuburanya amaguru. Ariko rero nubwo njya gutumbuka imyenda yihindure. Igendere rero ntabwo nkubwiye ngo uze nkontorora aha ngaha na papa byaramunaniye wa. Uretse kurya na marinete. Kandi namwe mbashana bujya buri wese mu rugo. Udakubita siko. Buri wese mu nzu sha. Nawe nkubure wagiye ukabwira bwiwe. Wa mpanga. Nyakamege. Kande. Kandi nijye gotesha. Ewe we. Uryibagiwe ujanye kereko si. Oya nari mbonye intuza ngize. Ewe we. Ese cyo gipipiri kukijanye urakinywa wenyine? Oya none sinye uzana nkwereke ariko. Tukinywere ku kazuba ryaseruye wewe. Ewe komera ariko. Sirikoti ryajya ngo nukoreshaje ntiwarinyuza no mu mazi radoranda. Ariko se wafata ndafungura mfata nigose. Oya cyane byavamo. Butse reka nkwereke. Wewe n'ubundi mugore yamwe yamusore rw'amamera amera ubwanwa. Shaka kuzazana ubwanwa usaze. Fata nkwereke. Ako si gafatwa mpiriwe. Kuvuza utari gutontoma ntago abantu bakumva. Ariko kiri kureba neza mwa. Sundi ubugoro bwanje bwe buri muno bwakosibinibikira. Fungura. Byabikoroto biracarimo. Fungura ushire mu muntu afite n'icaka. Ako capipiye mwa. Nye nabapambe yaguryoheje. Ihumurize wumva ariko. Fungura ariko dore ndi kumira inkonda. Ewe. Ko gife. Umva sha. Fungura neza bidatomboka. Cyane nkwereke. Agenda nkwera muno. Muretse twumve umve. Kanze. Muretse nyine muretse dusuke hano ariko si wajaje urumva ngaho. Ubu niza n'igikosi tugasuka. Soma wumve. Zanifashe utatuma gake. Nusega bwo bugoro bwawe. Reka ako nyakamenge wagwaye mu mutwe. Ngo suka hano. Urasuka mfashe wewe. Curika mu dutere. Oya. Ucu. Oya ongera. Aka karaguhaze. Wewe. Oya. Nje nase aho kwakagombye kunywa byinshi ninde? None se kuba ari wowe wagwishuye bisobanuye ko ari wowe uraguga. Amafaranga sinagawe. Hoshi. Ariko reka nkubwire nakuzanye ntabwo. Ntuguhaze. Apana. 1 2 3. Tabari he. Ntunkoroge mu bwonko, ntunkoroge. Ibyo ntubyavamo. Reko ntwarakumenesheje. Ako si wenda. Buretse nkwereke. Ariko ni hajya bacitaga igikira. Ndakuzana umuheha mu nzu nkwereke. Wanywesha n'ikibonobono si cyo kanywesha umukondogoro. None si. None amakuru g'iminsi. Cyo nyine sukama gake. Sikugiye kunywa si. Ntabwo ndagwara mu gicuma. Kamwe nzobye karindagire sandari. Narakuzanye ntabwo wanzanye. Nasazanye ngo mpagishyira hano iwawe. Bese kano kanya uri kwireba ibere ukireba ibuntu ubwo urukumva mbese ubwo urukumva naraguhagitse ayinya. Amafaranga asigaragawe iyo ngiye ngabyuka ngaja kurikomeza amabono nshaje. Twari dufite isambu. Iyo nakuzanaga ari amagara vyose uba wagiye kubwikorera. Nawe waranze mbese. Soma cangurorera. Gasome basi. Ubwo se ututuntu wari ukora utugiye tunato. None se ahubwo kubaragongomera sinka hari wowe wabiguze. Umva ikibazo mfite gikomeye. Uzananira nshaje nanire ngize nandi koko kubwira ngo reba Chansabe. Yajirirwa wicaye gira ngo agiye yakugendeye. Nyine reba nsabe ikibazo. Imirima zose urabizi niwe twazimariyeho. Wajaga kumurwagwa se ari uziguri uri kugurishiriza ra? None sigari amashuri yagize tutishuye. Yereka ko mwigisha undi ko ntize uri kubona nje hari ico. Nyine ikibazo ndi kwibaza ni kimwe. Ubu twakabaye turi kurwanira igipepere kimwe. Nase nyine wabimenye nawe byukuje abandi basaza sobonaga adafashe n'isukari no kukorera n'intoki. Ikibazo si isuka n'intoki, minirivire twatanze zapfuye iki? Yakutegetse zo kumwigisha ko iswa na nyoko batakwigishije ntago ushaje. Hari ico bayese? Sha. Dakambura bishwa. Dakambura bishwa data ntako atangize nagarukiye mu wa kabiri. Wowe warize? Ni ubuswagwa hano wahasoma. Nize iretere iretere. Ahubwo ikibazo niba cyawe incuro umwe kareka ni inkora datuma bimanuka mu nda biri gusakuza. Ewe. Dore. Kanze nkwereke. Ajya. Uza bane nsabi ikibazo. Reba ukuntu agumi washaje. Ubu twebwe ntabwo dukwiye kazana. Ko anuza. Wende tukanagira nako kuzukuru. Nore kubimbyana tukaje turagatuma kuvoma. None njura musohoreza. None si ntabwo ari ikibazo. Wazaganira nawe nk'umubyeyi we. Kanabonye cyane ngo kuzana umugore. Ntacu sha. Kwitwa ngo ukurara mu mahitaje gangana gameze guca hejuru bandi kuja urabahagarara hejuru. Ukagira urutoto rutafatika ruri hejuru kandi cyane. Ukajya ntagira ikintu ushira ku rubavu cyangwa se ku mubiri. Witwa ngo ufite ibisaza n'ibicecuru by'ibigozi by'ibihwinini. Umusaza ngo kandi ikintu nubwo hari karamuka. Ariko si reka mubaze. Reka mubwire. Narakubyaye ntabwo wambyaye. Chirambano nkwere. Ufata ko umuntu nk'ikigwinini nk'ikigogi mukagira ngo narapfendera nanjye. Reka mubwire saza kintu. Akoze nyakamege. Ariko nta nubwo uri kureba ko nari kwishima. Ariko pa. Uzaja murabyuka muri gutonda. Mwana wawe. Uzi ibigambo byose ari guhurutura. Bimwe. Muri baragutari ipfuye ihagaze. Mumbaga nipfuye ihagaze. Ko ni impamvu mvuga ngo mwarandoze. Ni gute umuntu yabyuka n'amahembe mu ntoki n'ibicupa by'umusururu n'ibibindi aho ngaho. Umuragura byinye se bagusoma. Nimwamaze kundangiza, nimwamaze kunyabura neza. Mudacari muzima ndacikiza. Muzaja murabura ubwenge mupfa mubabye. Abaceceka utaza. Ujya guhangara nyoko. Ariko witonde rero pa. Ntabwo wamunzaniye. Narakubyaye ntabwo wabyaye. Witonde na kwesuye. Ugiye kurwana nani? Ko uzi umuntu uri gutinya bahuye. Umfashe cyane. Ugiye kurwana nani? Umfashe cyane siko. Reka kubura kugisanga kuko wabera ngo shaka abanyamaremare nababwiye ngo mwarandoze ntabwo mwandoze. Twakuroze gusa shaka. Dore gatuguhangayikiye. Umpangayikiye. Ni kuruviri urabona ukuntu umeze, urabona ukuntu ubu nagutsikunira buri bwonko nabukura. Kuba uruviri rudakoraga rwawe ni njye wabigizemo uruhare cyane mbona ukoraga ko nta nako bari bakurega. Wenda bazakurege kora ko wagize ute wadunangiye mbimenye. Ariko ubundi kwanza muzi n'ikindi ngiye kubabwiza ukuri kimwumvikane kimeze neza kandi cyane. Ntabwo nkirwanyu mumure mu bana banyu munsi bangire muvuge ati ndatsibije nkuyemo ndahanaguye. Ntabwo nkiri umwana w'ibisaza bigoganaga y'ibihwinini. N'uru rukecuru wazanye ngo rwarambye ntabwo rwambyara. Nimwongere kuzaza mbona hwihwisaho. Tumubyarute. N'umunane gwanje mwampaye mugende mugurishe mushire ifu byanyu. Ico muzi no kwirwa muri nk'ibidindiri muri buriya nabaye ikigoryi nadunangiranye hakavamo igipfuka. Nakambura bishwa tuje kumureba tuje kureba nde? Tuje kureba nzabe tumwende asobanura impamvu ingana kuriya ntabwo izi gutaha ntabwo izi wawe. None se tuzaba muri izi nzu ni leta yatugobotse irazitwubakira leta irakabyarira agahoraho. Iyo atakubakira warura mbese ubu ikibuye. Tuba tukiri muri rwa muheno. Rero tuje kumureba abisobanure. Cyo vuga uvuye aho se byadura kugenda. Cyo mfasha. Zana mfate bene. Zana ninjira afata iki. Ako nakundaga gusoma. Nanze ngo wanapfundikiye. Ewe. Wale tayari kujamo. Si wari hungura n'akadeyi. Oya dupfa kugenda. Kutagihombanya sha. Ariko ubundi ko wacibanze. Oya ntaco. Cyo bike neza. Ariko je nataza n'umukazana nto biravamo. Azamusoreza se kwajya uramwana nyuma ntazamukubita amato. U Rwanda rurubakitse ariko ego kintu ego gikamyo ego ko wakivuga wagira ngo ni ikimodoka giteye neza gifite amanyashi gifite n'amapine wagira ngo ni agaho ego kucana we icyo nzi cyo ngo kandi baravuga ngo papa ngo iwacu ngo bararoganaga ngo barasaze ngo baragwengeye ngo nta kantu kwiga sisiteme yo kugitereta kandi birashoboka ariko sindiga iyihe ko ntabishoboraga hangiye kwijwigiza niryamishe nihengure nihengeke nimanure nimanure shaka nzi cyo ndi cyo ndagifatisha kiraza dore imitama ngiye kukibwira buryo ki isambu y'iwacu kiramuhombanye bagiraga ubwenge bonyine ngo papa ngo yarange iwacu ngo baraturoze ndabamuzi imico nzica ese urasha uranyica cyane uranunira cyane ndaguhombanya wa hwinini ego sha ugahita uhambuka wagira ngo gahunda yo kunyica nawe wazivuyemo uraziba nzica ego sha pfuye ntarongoye sha kuko ndetse mugomba kurasha ego ko Usu yaje kwiyahura yabaye iki kandi? Uramushaka kunyikuramo. Ndebera nukuri. Nese wiyahuriye iki wowe? Ego ni papa nzite yes. Kuramo bene wanyu reba wiyahuye. Niyahuye. Nese kuri kwiyahura ufite ikihe kibazo? Kandi nagiye kwera urubingo gwi. Aha se hari urubingo. Okay. Iki giti wimanitsemo ni urubingo. Nagize ngo ndi mu rubingo sha ego ndagasura. Ariko nkuye sha. Nese uruwa ubwo ko hari aho naringiye nanze ngo umuntu yapfuye. Ubu ngubu nje gutabara umuntu ufite amagambo ameze gutya. Ufite ikihe kibazo cyatumye uza kwimanika? Urebye si kandi ariko nako wareba ariko numvaye mu sereye na papa ndavuga ati papa rero yiyahura da yiyahura naguja uza kwiyahura amahane nese uri kureba iki? Twari twabyumvikanye ariko ndebera ukuntu izi mitsi wazisubizamo zari zaregutse mwana zo mu mugongo uzikanda zongere ujya sha wikubita zigenda urazikanda uzisubizemo. Gutuma wiyahura nigendere izi mitsi ziri mu mugongo zaregutse nizo ziri gutuma wiyahura zikande neza wongere uzicomekemo zinjiremo mbone ko ni imitsi nizo nakubwiraga. Eguka wantu mbwira ibyo umbwira nyine kandamo shema ndagaswingingirira ngiye kugiye kwigendera ngiye gusubira kwiyahura none nimba utashaka kumfasha nawe byanje uraje kanda mu mugongo cyangwa nsubire kwiyahura kanda cyane ariko buriya rero wari uzi ko buriya ariko wasaze iwanyu haba ibizimu bituma wiyahura usibye ko umuntu umwe wiyahuye nagutuka umukize mu mugozi nta wundi wiyahuye iwanyu wowe wari ugiye gukora ibiki ariko rero tuvugana tutuje ariko twitonze ari gusaragurika cyane mbere na mbere mama na papa ni imfubyi. Ariko njyewe nanjye ubwo ndise w'imfubyi. Hanyuma kuba imfubyi bihurira no kuza kwiyahura. Kuco kuba imfubyi rero navuze kubera ko nyina wa papa n'uwari nyina nawe yari imfubyi. Ati rero nanjye reka nkwereke nanjye imfubyi niyahuye. Mwese ubwo wabaye imfubyi? Okay, wararivuze kaka ni oya sha kaka yari yahuye oya yarakwengeye bisanzwe. Ariko nawe wowe waruje kugwengerera mu biti wiyahura. Banambwe ngiye umuntu yiyahuye ngo abagare mu munyenga. Urimo kugenda mu ndege cyangwa se mu bwato. Ndavuga ati reka nanjye ndeba ako kantu bandushije. Ni ikibazo kikiri gutuma wiyahura? Ni ikihe kibazo? Nico kumpa igikarito bagatunga televiziyo. Nese televiziyo ntiri iwanyu wowe ntuzagiye. Ariko nje baranyahukanishije ngiraga ngiye kubatesha umutwe. Ubaheze. Nta mbaga hihira nta bahihizi kandi nta umbaga ntaho dana. Iberaga aho ngaho uko bibona uko ubona nk'uko dore umuntu nararayemo nuko bugenga avuga ati rero system ya waraye wiyahura se ntuwapfuye. Niyahura mfite umuhogo gukomeye n'izo sirirerire. None nawe unyurushije ntabwo gwanunira agacana. Iriya nduru wari ufite wari wapfuye. Iriya nduru rero nari mfite nawe wari wiyahura ukoze umugozi ko ngo umwigishaga. Wabura kumwigira wabura gusakuza. Uri umunyamanyanga wa muntu. Nta munyamanyanga ahubwo se ariko wenda nawe wanseyigira. Kuyabura kose ese uri inzu ungana gutya nta mugore? Naragutegereje nari nzi ko uzanyura aha ngaha hanze no ariko barakuroze. Imyaka 30 urimo nta mugore. Iwacu twese tumeze nk'aho abantu baroze. Bose bararozwe. Bameze nk'abarozwe. Ariko nawe nturi muzima. Umuntu muzima utinyuka kuza kwiyahura ntabwo aba ari muzima. Cyangwa se ukaba ufite ibizimu bikuzana bikakunagarika. Jewe nakubwiye ngo ngiye kureka papa na mama. Ngwino tugende. Tugende. Dura hano ukakukira kwa gano majini. Wanyu wa Pascal kandi no koti ndisige ku ruzitiro ndaje. Ngiye kwereka tugende. Naho ariko se barwaye mu mutwe kumagana ubundi kugengera. Izo ngo n'uruzitiro mukomeresha. Urarebye ubona n'uruzitiro. Tabara utangiye kumbwira ibintu. Wansubiza mukigendera. Gusubiza mu mugozi se. Cyane tuza mu mugozi naba mfite ubwenge. Naho rucireka twumvikane canga nanje nisubize. Ngaho mbwira. Ubwo ico nakubwiraga rero wacu dufite amasambu 36. Ukaba wirirwa mu bisambo? Nkirirwa ni no kwiyahura. Ariko mpamvu papa nambwiye ni namuzanira agakobwa wenda ngo nkamwereke ngo ubone ko nanje nakuze neza kandi cyane. Nta kintu zamarira. Ariko wenda ngutinyutse kujana mu rugo ukareba nene wacu badufite icyo kibazo. Mwana wanje wanjyana mu ruhe rwego? Rwego rwa ruvi wanje rwa shushubi. Ubwo se warubatse? Wahani. Warubatse? Amabati atatu. Atatu se yubakishije atubaka nawe se. Ngamaranye imyaka 7 ariko ndi guteganya mu myaka ziri 20 ziri imbere ko nakongera habiri kakaba 5. Ubu nkubaka inzu y'ibyumba 5. Cumba niba. Ubwo se ufite imyaka ingahe? 36. Mu myaka 20 uzaba ugize amabati angahe? Mu myaka 20 iri imbere. Nzaba mfite amabati angahe? 35 ariko nawe urabona ko umuntu wiyahuye ibitekerezo byayo byacu. Byanayobye ahubwo ntabwo uri muzima ujye kwa muganga. Umuntu munyangamugaye wareka nako wareka tukagenda kujana iwacu. Kureka papa yabushimura murabona n'umukobwa ufatika pe n'izina ry'Imana. Umeze nka godora ya mbere mu Rwanda. N'izina nkuzanye nta na moto ni kuri Rwanda gura. Nakorohereza. Nugupfa kugenda kubandararaho bugaca nuko. Ubwo ariko nanjye najya nkubandararaho. Watungutura sha wangutura. None ubwo naba nkubereye matera. Kubona igiti cyajyamye kumuhorosha. Rumva ibyo bintu byajana. Ubu se ko kimye ko wanjyana iwanyu. Nk'umwana muzima uri kuza akinaganika mu biti. Ubwo iwanyu ho babaye. Iki ni igiki? Iki ni ikizibiti. Ni karuvati reba inarasongoye n'imbere. Niyahuye henje wasanze niyahuye. Ntabwo uri kureba. Abantu biyahuzaga karuvati ko nawe wahwerahuye. Noneho nibyo wikoreshaga kugira ngo ukunde uvugishe. Nagiraga nifatishiriza icana. Rwego nzi ko wemeye nawe ntiwangora. Ariko rero ubu iwacu buranyangaga. Ukamfasha tukunganira ukaje no kubana. Ukwanga kose nawe uba wigize ikirara. Waba umwana muzima. Nta n'imihango uteye koko. Reba gufite amaso abiri n'amazuru abiri nubwo wagira ngo akasama kuri hose ariko twajana tukagera mu rugo. Kareba iwacu tunarakomeye. Siko tubaga mwaga amazi ariko. Buri bya etaje buri hano munsi gakeya. Ni ayanyu se cyane ayo leta yubakiye abaturage? Agacu gariya. Leta zirakubaka ikagabamo kuko twe tugarara. Ni ayanyu ariko ni ku nkunga ya leta. Aha, twirirwa turaje kure rero reka. Nta kundi. Ko nawe ufite ibibazo sinzi. Tugende nkugeze mu rugo nikomereze gahunda zanjye. Kadunangira. Yabishobora cyajyanga. Cyangwa shaniweho wabyoretse. Hagaro wabyoretse. Wanyisere kare mu bapfumu wanyu ntibanaterekeraga. Sibundi ibintu bagasibye ntibaga birimo n'amahagiro. None iby'iwacu bizanaga. Ubugoro bwanje bwe burimo no burihe. Ako ngize n'iseseme kirongera kiranyishe. Mwabyizemo kuntera umwako. Kumbagane y'umugabo agize ikimaze nayo. Narawo kubyuka nkaja kurikomeza amabuno. Ko buriya bintu horaga wagitsemo. Ni byose byatumye ari umwaraye mutagira ubwenge. Ahaha. Rajaga gushiraho bikaba bigondamye nk'iri hembe. Wenda si rigondora akaja arashiraho bikinje. Nisomero menye ko nagiye gukora. Narabikwishe. Ubu nagenda yiki. Uri kunywa nzabya, uri kunywa susa kamwe muhe. Ako wambana ubwo munwa mu matwi. Byose ko niwo bizanaga. Ndi bubanze jere mu matwi. Ndakubwiye ngo kibi kigwa ryini cyaje ndakubwiye ngo ninkamubona. Ngiye kunkubitaje nawe. Ugiye kunyibutsa. Ugiye kunyibutsa ukuntu cyagize. Byose uri gutorwa ngo. Ndabuga umugongo. Yaba yaguhombanya. Ndabuga umugongo. Ugiye kwifatanya nawe. Ako nararibishije babasini. Mungu w'abasini. Munda ya mama. Reba ukuntu kera nari keza nemaze guhombana. Ngijize ibisaza. Ariko kandi wowe winjujute kora gukenyerera ku ruhembe. Jura byuka nawe uje gukora. Kega we. Yo kumfatira se. Ngafata isuka. Fashe zuhurize mama banzi ahantu mbagane jura kure wakigori ko subundi muko si wahundunutse mama turiza basuhuze yari yageze so turiza papa na mama basuhuze egura basuhuze shamu fata imikono ariko ko zoroshe navuze ngo mvaje ntabwo kugaragara abantu batagira imico aha Aba ni bo babyeyi bawe. Papa rero. Ye. Nikumvikana nk'abajya ibindi. Kumva? Kenyera ukomeze, kenyera ukomeze. Nyakamege. Anda. Ubu ngo warabyaye cyangwa ntiwabyaye. Kenyera ukomeze. Ubwo mweko kugira kweshure. Uco. Kenyera ukomeze. Kenyera ukomeze nicu. Kenyera ukomeze cyane. Kenyera sha. Ariko si ubwo musururu rwanjamye, ubwo musururu zagwavuye. Bwera intumbi ngana nawe. Ko kenyera sha, kenyera. Kenyera nawe. Tarwaye mu mutwe. Amasogorogo zana hano. Koti bigeze naho kunsuzugurira ku byanje sha. Ziba! Nanje nkenyera. Wabwakaze ndakubwiye ngo sheri fata. Ubibuke bashinga usanga. Mama fata nakubita mama. Fata oya sha. Kushane kurekura. Ndakubwiye ngo ntiwiyirukanye mu rwanje. Kuzana iki? Ugarutse kwenda iki? Ugarutse kwenda iki? Ntiwiyirukanye mu rwanje. Bura rero kubyarutse. Ariko nubwo wabyarutse. Nyine warabyarutse nibyo. Ariko fata neza fata. Ariko ubundi intumbi. Abana muraho. Komera mwana. Barahari nyine. Abashitsi bahari. Muje muratuza ko abashitsi baje. Ariko mushitsi ntamukene mu rugo rwanjye. Abashitsi baje. Murakagiriya. Wose ukuze ko usubizwe ko nta n'amahoro. Bite wowe? Uruba hehe? None baranyica. Uko nyakamege. Kano gakobwa ko kari kunca mu maso ra. Ndi kumedita ndi gushaka imirongo. Agakobwa ntabwo ari ako kwanyu, ndagira mwe mu rugo ndi gushaka imirongo. Yaka ngo ntapfa kwa Nyamariza ngo hanyuma bigende. Uravugana na papa. Siba bwanje. Uyu ni we nje gushaka none. Tuje kumushaka hano. Kai muje mana kingo cya kumwana niba ari ikigo ariko hano ujye kumushaka. Umva nje hano ujye kumushaka. Umva. Ubu rugo rwawe rwabaye rw'ingezi. Mureke mbanze mvuge ikibazo mfite. Mwese ariko ariko kwa mudugudu cyane. Kuko uyu mwana wa ni uw'iwanyu ni amaraso yanyu. Mbere yo kumubwira gutya. Mwenyena zanasha n'ubundi gitagomwa. Ubundi mwene mwarashifatu darandambara zuje rwanditsinda sundi mwaka afite akoze uru rugo rwanje ruhambyemo muzi ababwira impamvu bamutabyemo turi kumva se vuga ngo umukecuru wazajya wumva ariko wumva abantu wacize ntucike ntakunyamara amago maso uje kumenyera umva reka nkubwire nawe wivuga untere uyihakane. Agira ati ego basiga, agira ati ego. Ego basiga uvuze. Yate nyandazi. Nyandazi ntabwo yafashe ku ngufu. Yayindi bamenaga ariko. Hari bino bikote byawe zirimo. Nto yaburinda hata nto yaburinda. Yaburinda sarakaraba. Akazi ubundi cyaburinda gute kidakaraba. Usekaje n'ibikaya gutabaje ko dufite ibibazo. Urahari. Ikintu kinzanye ngewe ntabwo nje kwinjira mu bibazo by'aba ngaba ntabwo bantumiye. Uzi ikintu kiri kungenza cyangwa nkikubwira? Bwira ntaco muyobozi. Sawa, ikintu kiri kungenza sawa, urabizi uyu ni umuhungu wawe, ni wowe, uyu ni umugore, hari undi mwana utari hano ntari kubona, sibyo? Ngewe ikintu nkeneye cyonyine Mukecuru. Ikintu cyonyine ukeneye ni ndiko nukunywa gafite. Abayobozi ko mwaziye rimwe mwadukunze karibu karibu. Mudugudu na mutekano dufite n'agasuranda. Nabakundaga rega. Naho sishahu turakumvikana. We ntugende tutavuganye. None siko ndi kubona watinze hano byagenda tubona ubonye kugira hano. We icare duha amahoro. Ubwo bajuramye ko nisanze imbarata. Umva ikintu cyanzanye. Nacinga amatwi y'ubukoma. Urabona we wa mugore waduhaye amahoro. None se muteka. Tubere uzancange kwa ntuza kwa mukasine. Mukasine ari bicari yansigaraniye abiguhe bijane ba mituweli. Mituweli bayishura mu biceri. Ese ukumva ubwonko bwawe bayishura mu biceri. Ariko mudugudu nubwo gusaba mituweli ndikumva yagiye umukobwa afite ikibazo nuko ari bimeze nka gute. Uzi ko aba bantu kuva abandi barangije gutanga mituweli. Njye ndashaka kugenda bampa amafaranga yabo ngende. Dore reba ishati yambaye kugira ngo uvuge ngo za mituweli do. Ko si byo birakureba. Nimugire impuhwe wampaye yawe. We mukobwa. We mufite ikibazo. Njye nababwira muhungu wawe nubwo yabaciye. Umva wa mukobwa we rero, umva wa mukobwa. Urabona hari uyu si muzima, hari uyu si muzima n'uwaguteye inda si muzima. Sibyo? Baguteye sida. Ngo bamuteye inda niko. Niko twarapfuye niko uvuze. Ushaka kudugira mu rugo. Umva mukobwa.